Raporo y'insengero zigomba gusenywa. Urundeba ariko nanjye narusenye iwe. Impamvu rero bagiye kurusenya. Ngo nta muhanda ugera ku rusengero, nta buhumekero. Iburera, imodoka zitunzwe n'izinga yo kuburyo ufungiye urusengero ko udafite parikingi. Ngo nyine ugiye gusuzuma yasanze nta hari buparike. Kuvuga ngo nta muhanda ujyayo. Umuhanda se n'abaturage bawujyanayo. Ubundi umuntu ukora binyuranyije n'amategeko ni umuntu wasabye bakamuhakanira. Mu by'ukuri yazize gukora binyuranyije n'amategeko cyangwa yazize gusaba bakora binyuranyije n'amategeko. Ikintu cya copy paste rero ku bibazo bikemurwa. Leta irimo irakemura ikibazo ariko iyo bitabitezamo ikindi kibazo. Harimo abagorozi, abakusi, abanywa gake. Abanywa gake. Aba banywa gake ni bo bambasha. Kunda ni copy paste. Yereka mbibarisha. Samuel yongeye ararahira. Ariko rero Samuel sinzi niba icyakozwe ari amatora ngo niwe wiyamamaje wenyine. Kuri iyi nshonda kunze ukuntu Marene yanze gutaha kuko atazarongorwamo. Mu Kinyarwanda babyita ko yishingiye. Yabuze umuherekezo. Ikindi Rura mwamenye ibyo Rura yakoze. Ubu buryo nabubonye nk'impuruza ku baturage leta yahuye. Ikibazo ntabwo cyananiranye, kirimo gushakirwa umuti urambye. This should not have happened in the first place. Yona county verified. Kigali umbwije ukuri urambwira ngo noneho ngo generator amara amezi atatu itaraza. Ata ntabwo iragiye generator. None zo bari buyitera n'ibiri mu nyanja izo. Ibihe by'itangira ry'amashuri regereje. Babyeyi mufite abana mwifuza ko babona ubumenyi ariko burimo uburere. Ndabarangira amashuri abiri y'ababikira biyeguriye Roho Mutagatifu. Celebrate du Saint-Esprit. Aha, niho usanga Ecole Secondaire Elena Guerra, mu mashami nka MCE, MEGE, MCB na PCB. Aha, ni mu mwaka wa kane n'uwa gatanu. Mu cyiciro rusange Tronc Commun, bafite imyanya mu mwaka wa mbere ndetse n'umwaka wa kabiri. Iri shuri iriherereye mu karere ka Muhanga, ku muhanda Kigali Muhanga, mu murenge wa Cyeza. Kuhagera ukatira mu cya kabiri kuri station ya Rubisi, aho waba uturuka hose. Bano bafite ishami kandi mu karere ka Huye ku Itaba, aho bafitiye prematernelle ku bana bataruza imyaka itatu y'amavuko, maternelle kuva ku ya mbere kugeza mu ya gatatu, amashuri abanza cyangwa se primaire kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatanu, ndetse n'icyiciro rusange umwaka wa mbere n'uwa kabiri. Aya mashuri afite abarimu beza b'inzobere kandi bakunda abana. Ababikira barera abana bakabafasha kugira indangagaciro za Gikristo. Abarezi bategurira abana kugendana n'ibihe isi ya none igezemo. Batoza abana gukoresha ikoranabuhanga rigezweho, imitsindire y'indashyikirwa, amacumbi meza ku bahungu n'abakobwa. Uganiye ibi bigo wasanga ibikoresho by'ingenzi umwana ucumbikiwe akenera buri munsi. Ukeneye ibindi bisobanuro uhamagara kuri izi nimero zikurikira. Icyeza uhamagara kuri 0789 79 3049. Izi ni nimero za directrice. Wanahamagara kandi 0788 50 96 86. Uyu ni ushinzwe amasomo. Mu karere ka Huye ku Itaba wahamagara kuri 0788 99 261 1 cyangwa se 0794 0562 5. Iri tangazo rihagarika insengero ryavuye mu kihe kigo? Minaloc, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Nagerageje no kuyibazamo irambwira ati nibyo inama urupapuro rwose rwizewe, gusa harimo impapuro ebyiri, rumwe rutari rwo bitewe n'uko ngo harimo itariki itariyo, ariko bo banyihera urupapuro ruri rwo. Kiriya ni cyo abantu bahimbye. Bo ntibagikoze ariko bagendeye ku cyabo bibeshyamo akantu kamwe, niyo mpamvu burya ikintu kiri feke kukibona hari igihe nyinshi urakibona. Nuwakoze feke yerekana ko ari Minaloke. Yakoporoye ariko yeditinga nabi. Iriya tariki ntabwo ari Minaloke yibeshye, ni feke. Minaloke yo yanditse ngo ihagarika ry'imiryango ishingiye ku myemerere idafite ubuzima gatozi. Kigali ku itariki 22/2024 hashingiye ku isuzuma ry'ibikorwa by'imiryango ishingiye ku myemerere ririmo gukorwa mu gihugu hose kuva ku itariki 28 za Nyakanga. Nashise uretse gato. Minaloke nayo yaragowe. Ni nayo sishinzwe insengero kandi. Ariko RGB ni RGB ba muri Minaloke ariko. Oya. Uriya mubyeyi ari potinga mu rugwiro. Ariko ntibivuze ko ari ikigo cyane. Rega kuri bo, none se rurayo iri potinga. Niba muri Minenfura se? Iyi Minenfura. Minenfura. Ya bayo itana bayo ariko ntabwo bari buyandikire, ariko byo ntacyo ntabwo dushaka kumenya ikigo kiri, siyo mpamvu n'igishaka kizajye ka busunzu.
izidafite ubuzima gato zise zirimo zibusaba ubundi bigenda bite urusengero kugira ngo babaha ubuzima gato zibadakora abakora none se ubwo bahagaritse burundu yarasabye yahakaniwe bafunze urwo bafunze urwatanze ibyangombwa bisaba ubuzima gatozi RGB rusubiza irubwira iti ntabwo mwujuje iby'amategeko ateganya yego kuko ngira ngo maze iminsi ubona n'umumama niba ari ngo seze wati Serene abivuga ko nawe yaranditse nyine icyo mbaza sinzi niba ari njye urimo kubaza nawe Minaroc insengero yafunze burundu zidafite ubuzima gatozi nabo basanze batarimo gusaba cyangwa n'uwasabaga bamubwira bati turabuguha wujuje ibi nawe bamufungiye burundu yashyizeho ivuga ngo indi miryango 43 yakoraga mu turere 18 ihagaritswe kubera ko yakoraga bitemewe n'amategeko ni iyi ngiyi bashyize ku rutonde ikibazo cyanjye mubara aho ninde wacyumvise shada wacyumvise ngewe ikibazo nacyumvise uriba mufashe kumva ujya gusaba ubuzima gatozi hari ibyo nyine ufite hari ubuzima ufite ariko ako gatozi rero katari kuko nibo bagatanga aha none nge niba narashinze iryo dini bafunze cyangwa urusengero nkaba narindimo nuzuza ibisabwa ndimo gusaba gatozi bakabanshyize ku rutonde rw'abantu bafungiwe kuko nakoraga binyuranyije n'amategeko kandi narasabye gatozi nibanyandikire bati ntuyikwiye cyangwa urayikwiye ubwo uwo muntu wasabaga ubuzima gatozi atarasubizwa na RGB kuko dufite ikibazo gikomeye cy'ibigo bya leta uretse na RGB umuntu yandika asaba ntasubizwe kugiye nasubizwe yego cyangwa oya urumva niba ngera arasabye ibyangombwa by'urusengero ntibabwire bati Scovia aho utuye ni mu manegeka aho hantu ntabwo wahashyira abakristo aho hantu ntihemewe nubona ahantu uzatumenyesha icyo nticyemewe kugira ngo mbe mfite iyo dokima impakanira noneho abandi bazavuga bati ukora bitemewe n'amategeko kuko warasabye urahakanirwa niba umuntu yarasabye ntahakanirwe akaba ategereje igisubizo kandi utegereje igisubizo cy'ubuzima gatozi abasanzwe akora ubwo muntu wamufungiye bamuhoye iki urumva ni kwa gukubitirwa muri benshi nyine ikibazo cyaba kirimo ni nka kwa kundi muganga waba uri aho uri mu ndembe hari icyorezo yaba ataragusuzuma akavuga ati n'ubundi uri bupfe ntibagutware mu bapfuye kubera ko niba muri aba bantu Minaroc isuzume aba bantu yafungiye ntabari baradepoje ibyangombwa bategereje igisubizo bakaba batarakibonye cya yego cyangwa oya bakagendera mu bavuga bati mukora ubundi umuntu ukora binyuranyije n'amategeko ni umuntu wasabye bakamuhakanira agakomeza gukora cyangwa umuntu wakoze atarasabye ariko umuntu wasabye ntibamuhakanire ntibanamwemerere mu by'ukuri yazize gukora binyuranyije n'amategeko cyangwa yazize gusaba bakora ibinyuranyije n'amategeko kuko umuntu niba kwandiki siriyasire tuhorana ahora abantu baburana ngo nandikiye urwego ntirwashubije indwara yo kudasubiza abantu babandikiyeyo ni bwoko ki wa mugani wa perezida iyo barayivuriza iki kintu cy'insengero jyewe Scovia hari naho ngera nkavuga ngo bakwiye gufunga urusengero bagafunga na nyirarwo ariko kuba hari umuntu uri muri urwo rusengero usa utyo muri iryo tsinda ry'insengero ntabwo bitanga uburenganzira busesuye ku buryo n'uri hagati aho wabuze serivisi ikomoka mu kigo cyari gikwiye kuyimuha ajyana n'uwo cyaba bibaye nka wa mwana w'impyisi wabonye w'intama initira ukufate kariya kana n'ubundi bari baducitse akana k'impyisi katerega ntabwo ari iriya ntama ati niba atari yo ni mwene wawe ati ni wowe wayatobye nguwe wayatobye aya mazi rero n'idini ryacu ryajemo idefiri impinduka
Nasiyo sengera gabo. Iyo iyo dutari mpinduka je naho sengira ngo nishaka. Ga. Urumva? Ariko ubundi aya madini nibwo kuki niba atari menshi musome nove. Ari kari menje ra. Reka nje soma yo hino usoma yo hakurya betabyi. Ndubihurizemo hagati. Harimo wa hageze? Reka tuhagere. Hagere insome ari kuri rimwe usome guhera kuri 23. Kuko urasanga harimo menshi ujubona mu ntara njya nyabona cyane mu ntara. Harimo abita wenda nkaba ngango abagorozi. Abitwa bita se urabahakanye. Abagorozi hakazamo intumwa n'abahanuzi. Wahageze hirya. Uretse gato musoma amazina mwijya kubasesengura. Namwe mucece ka rukuno mujya musoma mwancecekesheje. Okay. Abagorozi. Twatangiye abagorozi. Abakusi. Abanywa gake. Shatadira. Reka nsome rimwe usome ko 23. Ndajya ngo nihute urumva urashaka kugenda gake. Abanywa gake, abarokore, abavandimwe chachi, abanywa gake. Agape Sanctuary. Apostolic Faith Mission Intentional Assembly of Lord Bethel Miracle Church Crisco Church Cornerstone Temple Dusenyi Cornerstone Temple Cornerstone insomye Cornerstone Dusani Mitima Church Edam AA Beveri Eglise Betania Future Bright Spark Church Gofa Church Gofa Church Ubuhungiro Hope Provision Center Church Hosian Bible Church, Independent Evangelical Lutheran Congregation Rwanda, Ihema ry'Amahoro, International Pentecost Ministries, Intumwa n'Abahanuzi, Intwarane, Intwarane urazumva? Intwarane ndazibutse, komeza. Isoko ibohora, Isoko imara inyota, Ivugurura n'ubugorozi, Remera, Joy of Salvation Church, Liberty Bible Church, Life in Christ Church, Lutheran Mission in Africa, yes, Philadelphia yes. Church, Principle of Holy Spirit Church, Promise Life Covenant Church, Redeemed Baptist Church, Reformation Christian Church, Salvation Church, Ismaili Religious and Cultural Organization for Rwanda, Ubuzima Bushya muri Kristo, IDPR Impinduka, Umugeni wa Kristo, umurage wabera Pentecote urwambariro abera mu Rwanda. Ikintu gihari insengero kuba nyinshi gese mbifata nk'ikibazo. Ibyo zikora nibyo kibazo ariko imbaraga nyinshi igihugu kigize. Yewe ndimo ndavuga ngo ubundi point yanjye irimo aha ni ya yindi nababwiye ku nsengero aba yarasabye akaba atarashubijwe yego cyangwa oya akaba yaje mu bakora binyuranyije n'amategeko byashoboka cyane ariko niba barasabye bagahakanirwa cyangwa batarasabye babafunga ubwo niba hari n'icyo amategeko ateganya ku muntu ukora ibi bintu atarasabye bagira icyo bamubaza. Yo haisa na hirwaho se hashirwaho urutonde rw'insengero 55 zugomba gusenga mu majyambere. Oya, birabyo bimaze iminsi. Urwo rumaze iminsi. Ura rutonde rwa Jebere. Ahubwo urameho urarufite izo bagomba kusenya. Sansengero zimeze nko mu kibuto. Ejo bundi. Yego. Nyinshi. Ubundi twadufite amabara y'urusengero rwose menshi. Arufite izigomba gusenywa. Byari biri muri ya document. Zari ko zari nyinshi mu majyaruguru. Gusa bagiye bavuga amatorero aho biri ADPR kiriya gatulika. Dushakire vuba kuko nabonye. Nyamara insengero. Ariko ni byiza ko ibintu byose bijya ku murongo. Uzi mu isengero nizirangiye ntago hakurikiraho imiryango itari ya leta. Niho byo utotera. Ariko njyewe ndi ku ruhande rumwe na leta mu gukosora ibikosamye. Yego. Ariko hariho bamwe mu bayobozi tutari buvuge rumwe kubera ko bashobora kurenganya umuntu
kubera ko hari umubi yo gukosora ibidakosotse none bagatwariramo niki nibizima nibizima urwo ni bari warubonye yasoma tukumva izo bagiye gusenya urugezeho nazigezeho uhe bihenate wo badugerageza dushyiriraho amashusho yamwe muri zo inkuru ubundi izo bagiye gusenya natekereza ko nizi zifunze burundu aricyo bari buzikorere ni ukuvuga ngo ntizujuje ibisabwa nyine ariko kumva naho bakoreraga barahita no gusengerazamo cyangwa ibindi uretse mbabwira ikindi cyabaye muri rusengero mu gihe muri wo muhatewe ayo mafoto hari nk'insengero 2019 nibyo uruva ubwo byatangiraga bine noneho baraza urusengero akaba urwa tanu mwubatse mwubatse nabi nimukosora ibi n'ibi bakarukosora bagashyiramo ibyo babasaba byose bagafunga bakavuga ati ruremewe bakavivura bati nimukore katuma baze minaroke n'izindi nzego mwese muri iki kibazo koko musanze urusengero ruri muri etaje wenda yari yarubatswe izagirwa biro kwakundi kasare bayikatamo ibyumba ariko mugasanga iyo taje yose kuva hasi kugera hejuru yafashwe n'icyitwa iryo torero hamwe n'ibiro ahandi ni amateraniro wenda ahandi ni nka sare yigishirizwamo n'urugero wenda iby'umubano noneho urusengero rwose ibyo parikingi irahari ariko urwo rusengero kurufungira ngo iyi nzu ntabwo ikwiye gusengerwamo ngo ikwiye gucururizwamo n'ubundi inzu iri muri komerisiyare ifite parikingi na bya bindi byose musaba ikaba wenda yari inzu wubatse bavuga bati zajyamo biro bakayigira urusengero ikaba idasakuriza abantu ubwo urwo rusengero rutwaye iki hari ubwo njyamo hano kuri hano muri sonatibe muri rompuwe si gato yaho yari anyubako iriho inyuguti ya ja muhaje hasi muri parikingi harimo urusengero ni ebyiri yewe icyo ntekereza urusengero niba abantu kuhaba bitanze umutekano narwo rukaba rumeze neza kandi ariwo ushizemo uti shyiramo ibisabwa ugasanga umuntu yashoye nka miliyoni ijana abakirisitu batanze kugira ngo ibisabwa byuzure wa muntu wabivuze 19 akaba ari ugarutse 2024 akavuga ati funga harimo ikintu kindi nacyo wa mukirisitu cyangwa wa mupasiteri cyangwa wa wundi uyoboye iryo dini asigara yibaza cya kibazo cya wa muntu wari ugiye kwicwa w'umugaragu haraza arasa umwami atinya kugira imana atugira indi mizinga ngo yari yaramugabiye bukeye baza bamumurega bati yakoze ishyano umwica umwami ati ntibagende bakwica aravuga ati n'ubundi ngiye gupfa nta miziro kankubaza ugira indi mizinga yo mu kanwa kawe ndatitorere ngira rumwe ati urwanyishe n'urungabiye ubu ni rumwe cyangwa wameze urundi umuntu wari wasabwa ibintu akora 2019 akabyuzuza byose ukamubwira uti ngaho kora bino kugenda kandi ukagaruka utisenye uwo muntu urimo kubivuga uri umwe cyangwa ubwonko bwawe iyo bwikaraza urahindura mu gitondo abo bantu bagenjwe batyo 2019 mukabemera ko bujuje ibisabwa n'ahantu bari ntacyo hatwaye 2024 mukagaruka muvuga ngo ni ikibazo namwe mufitemo ikibazo kubona ibintu bidashoboka bishoboka bacyo ukabona bidashoboka ni ikibazo nsomera izo bagiye gusenya burundu izo bagiye gusenya burundu wazigezeho cyangwa mfunguye inzu umusore amaze inkuru ndeba ariko nanjye narusenya iwe urahandi usengero zicyaho ni ikibuti ni ibibuti nanjye nabisenya hano hari aho mbona ngo raporo y'insengero zigomba gusenywa n'amafoto ku mpande akarere ka Burera izirimo aho ni mu ntara y'amajyaruguru niho bagiye gusenya 55 n'amajyaruguru niriya kiliziya se ngo izina ry'urusengero aho bavuga ngo EAR Mubuga Paruwasi Rurenga Rugengabari Paruwasi barayishenye ikomeza ubwo ni aho ruherereye umurenge ni muri Gitovu Runoga Mubuga
amazina y'ahagarariye ngo mufata neza Jean Dodie, telefone ziriho impamvu ngo impamvu rero bagiye kurusenya nta muhanda biri mu hejuru document hari mu document ngo nta muhanda ugera ku rusengero nta buhumekero nta murinda nkuba na buhumekero nta kizimya moto ruri mu manegeka ubwiherero butujuje ibyangombwa rwubakishije inkarakara nta parikingi uretse gato usinyiye cyane uretse gato umurinde nkuba ndawemera ubuhumekero ubwo nta madirishya ndabyemera ikindi ni icyo bavuze rubakishije rukarakara mbabazi uretse gato Iburera hariya ni Iburera Iburera kubakisha rukarakara ntibyemewe Iburera kuri uwo musozi ubwo rusengero ruriho imodoka neza ni bande imodoka zitunzweyo n'izingaye ku buryo ufungiye urusengero ko udafite parikingi ubwo nyine ugiye gusuzuma yasanze ntahari buparike ubundi se katazasubirayo umva ngewe hari ibintu urumva nk'ubwo rusengero bakwiye kururega kutagira umurindankuba ubwiherero kuvuga ngo nta muhanda ujyayo ntabwo nzi icyo bita umuhanda umuhanda se n'abaturage bawujyanayo ushobora gusanga no ku murenge ntawe uhari ujyayo ushobora gusanga n'umurenge wubatswe kera cyangwa akagari kari aho ari rukarakara kwibaza urusengero rwa Gakenke Burera rukeneye parikingi rukeneye no kubakishwa amatafari ahiye urumva ibyo barufungira bindi wenda birahari ariko bashyizemo n'ibi bidakenewe kandi urusengero urumva rwamaze kuba urwa runaka uruhagarariye ikintu cya copy paste rero ku bibazo bikemurwa njyewe ubuntu narwaye gripe sama arwaye umutwe wenda ukomoka ku zuba twese wajya kuduha imiti ukaduha imiti y'inzoka biragorana ko dukira ariko wenda Rumeo yararwaye inzoka ubwo Rumeo wakiriyemo ariko abandi turagwamo tugeza ko n'abasuzuma bareke kumanuka mu rupapuro ruri copy paste nk'ubu rusengero rwawe urarurega parikingi yo gukora iki kandi wenda kuba umusozi umuntu utunze imodoka n'umwe wahugira imodoka oya nyine ahubwo nabonye byinshi mu byo bagendeye ngo no kuba nta muhanda ugera ku rusengero ngo ibyo barabikurega kandi numva kuba nta muhanda wenda ari akayira ni uko ntawe ufite imodoka hajyana n'imiterere y'ahantu iyo bavuga bati nta kayira naho umuhanda sungeye noneho hari n'ahandi muri izi nsengero n'imisigiti nabonye bavuga ko bigiye gusenywa n'imyanzuro bavuga bati rwasenywa kubera ko rushaje kandi akaba ari ruto ari ruto ni ukuri kose dore wenda gusaza byo nabyumva ibintu bako bavugurura abantu ariko rero ruto se niba wenda ariko rero ruto niba rwakira abantu benshi ruto uri mu mudugudu mu cyaro harimo abayisilamu 50 rwakira 100 ni ruto ugeranyije n'u Rwanda ubwo wenda ni ruto ugeranyije n'abo rwakira reka mbereke uyu insengero leta irimo irakemura ikibazo ariko iyo bitabitezamo ikindi kibazo icyo cyonyine aba ari ikisuzuma hanyuma ukuntu bihagaze muri izi nsengero zigomba gusenywa mu majyaruguru ADPR muri izo zigomba gusenywa ifite zigera kuri 17 abangirikani bafitemo insengero 7 abadivantiste umunsi wa 7 bakageramo insengero 6 kiliziya gatolika ikageramo 2 itorero rya metodiste libre rifitemo insengero 6 n'andi madini anyuranye ko mu karere ka Burera bigaragara ko insengero zigomba gusenywa ari 8 Rurindo habaruwe insengero 39 niho hari na nyinshi zigomba gusenywa muri Gicumbi ni insengero 6 naho mu gihe Musanze ari insengero 5 mu bugenzuzi bwakozwe mu ntara y'Amajyaruguru bwasize insengero 2,256 zafunzwe kubera kutuzizi ibisabwa ari nazo zavuyemo izigomba gusenywa 55 reka mbereke gahunda ni copy paste kuko rugomba kuba ruteye i Kigali niko rugomba kuba ruteye i Burera reka mbibarize Samweli yongeye ararahira rwose Imana ibimufashemo amatora rwose aba yabaye ariko rero Samweli sinzi niba icyakozwe ari amatora ngo niwe wiyamamaje wenyine
bitwa iki se niba yiyumvagamo ubushobozi abandi bose bari bagara ko nta numwe ushoboye urimo none none se nta wundi wumvaga yashora umujyi inteko itora yuzuye ka Kigali Samuel yiyumvaga nk'ushoboye gusa kuri iyi nshuro nakunze ukuntu Marene yanze gutaha kuko atazarongorwamo Samuel urabona atagiye wenyine mu kinyarwanda babyita ko yishingiye yabuze umuherekeza reka da yagiye uko yaje ati byahari yabyihore madam ndabimenyereye nsanzwe nijyana nazo dukorera akazi bamutora bamuhamagara ngo ngwine ibyo ntabwo bitureba abaturage ntabwo bakeneye uburyo yatowe mu bakeneye uburyo akoramo ntazakore nk'uriya muyobozi w'umudugudu ngo ubundi mwarantoye icyo kibazo kiba gikomeye ariko rimwe na rimwe ubundi se nyobozi yagarutse sisanzwe ntiyisanzwe injiniyeri se ntiyabaye perezida wa njyanama kajeneri niwe perezida wa njyanama ariyo se wavuye muri ntuza muki muri rwanda hawuzingi sinibuka neza kuko abantu bajemo hariya benshi bari baje baturutse nyine aho ngaho mu bikorwa remezo bazafatanye na Fulgence rero baje bubaka umujyi nicyo kibazo gihari ubwo ibyo reka tubitegereze ikindi rura mwamenya ibyo rura yakoze imaze iminsi ariko sinavuga ngo zimukadi yawe ko simukadi nyine muzicunge zanyu ubundi simukadi zidushizeho kuko none se ubundi simukadi zanyu ubundi undi muntu ayikora oya icyo ikintu gihari abajura baragwiriye rura rero yo hakubona uburyo bwerekana yuko wananiwe gukemura ikibazo ufata inkuru rusange ubundi abahana ntya abonye rura ikoresha telefone ntabwo ari ukubahana hari uburyo bwo kwikuzaho simukadi utagikoresha kandi rwose rero aho kugira ngo uburangare bwabo basabye kwikuzaho simukadi bushobora gukomeza gukoreshwa kwibimba abaturage benshi njyewe sikovia niba ntunze simukadi ebyiri nkaba nakonfirimye ko ari izanjye rura nk'urwego rushinzwe kureberera abaturage cyangwa urwego rwa leta icyo ruri bukore ruratabara njye uburyo nabubonye nk'impuruza ku baturage leta yahuye ariko mutekereze iki urabona umuntu araguhamagara akakwiba yamara kukwiba bajya gukurikira nomero bagasanga ni Yaskovia bagera basanga nomero Yaskovia bakurikirana ngo barebe bagasanga iyo simukadi iravugira Rusizi indi iremera icyo gihe icyabaye ni iki natunze simukadi mbaruyeho ariko ntazaho iri ni ukuvuga ngo uruhare rwo kwiyandikaho simukadi rurimo gutuma igisambo cy'Rusizi kiba abaturage ahubwo icyo abaturage twese turi bukore ni iki buri muntu ahangane na simukadi ye ube shuwa ko simukadi zikubaruyeho uzifite mu maboko yawe kandi ubwo ngo bajya kuzitubaruzaho n'irangamuntu ngo byari ugukemura icyo kibazo n'ubundi oya nacyo kirimo urumva kera bajyaga gukora swapu ntibirirwe bakubaza irangamuntu bakakubaza fotokopi ubu rero werekana irangamuntu bakanafotora wowe nyiri irangamuntu uyifite mu ntoki niyo mfite irangamuntu nkayitanga ariko n'isura yanjye akayifotora muri MTN niko babikora yego na Airtel niwe niwe kuyikora kera watangaga fotokopi bakaguha isimukadi batitaye kureba fotokopi na nyirayo na nyirayo batamufotoye ibyo nabyo birimo biragabanya abafata simukadi nshya muri iki gihe igihari ni iki rero nuko abaturage bose mugerageze mwumve ibyo rurivuga ikindi kibazo kiri busigaremo hano ruri kiri budufashe irakorana na MTN abaturage ahantu honyine hasigaye umurongo muri iki gihugu ni muri gare no kuri MTN niho abantu basigaye batonze umurongo basaba serivisi benshi muri ibyo bibazo byose wawundi wananiwe kubyikorera akajya kuri MTN rura nikorane na MTN ku buryo bariya abantu batonze umurongo kuri MTN bahashira ishyireho abagenti babo ariko barimo gukorana na MTN bakora ari benshi ku buryo abantu bihuta birasaba ko bashyiraho abakorabushake ubu nabo bagakora akazi k'ubukorabushake barahombye se bibaye ari ubukorabushake bugiye gukora ukwezi kumwe bakabahemba bagataha cyangwa se abanyakiraka
Niyeza kumwe MTN ubushake nibwabamo nabanyakiraka. Bakorere bakore ibyo biraka ariko abantu bakemura ibibazo ari benshi bihute. Mu byukuri njye uritangazo nyiryumva ndashimye ruru. Ariko ni dufashe kurikirane itangazo yatanze itangazo ariko narebe itangazo riraza gukoreshwa rite. Itagira ingaruka abandi bantu. Reka tunyure gato abantu muri iri tangazo ingingo zivugwamo cyane zifite aho zibareba cyane iryarura rwose abantu ngo aryumve neza none naruri dufashe kurikurikira yes bakoze cyane itangazo riravuga ngo serivisi zo kwi kamyongere sigaye mbona ntakibona karabaye muragana habi ushaka wigana shadade cyarukuruza agira ndese yigana serivisi zo kwibaruzaho simukadi cyangwa gukora simuswap zizajye zitangirwa gusa babishyira mu nyuguti nini gusa mu nyubako zagenwe n'ibigo byitumanaho ahantu usanga nyine hari MTN cyangwa se hari kicaro cya Airtel cyishami ahandi nko ku mihanda kuri za kioske no mu ngo ntibyemewe kabiri yes. Simukadi zagigaragara mu bikorwa by'ubujura cyangwa mu bindi byaha izagivanwa ku murongo hamwe n'izindi simukadi zose zibaruye kuri nyiriyo rangamuntu kuri nyiriyo rangamuntu yewe nsanze mbaruyeho na nimero zanjye izi ebyiri bizabuza zo ko nimero imwe nikora cyane igikora cyahite se ko ntakora ibya kwibutsa ko umukozi wese w'ikigo cy'itumanaho cyangwa uhagarariye umu agent nyine ugaragaweho ibikorwa by'ubujura cyangwa ibindi byaha bikorwa kuri telefone abihanirwa ubu bagiye guhanwa noneho byeruye uzajya usanga bamufungiye serivisi byose kuko bari harabihisha muri kari akazi bakiba ariko none baba abagenti bashobora kuzahutazwa mvuga uti umbaza uti nyine niyo mpamvu bisaba ubushobozi ashobora kuzabikurira umuntu bakurikira bagasanga yabikurira umuntu wibye kandi bafite ububasha bwo kubikurira umuntu yabikurira umuntu wibye bakavuga ati niwe wamufashije kwiba wamubikurira umagenti akavuga ati jyewe nzamenya gute ko amafaranga yanditseho kwibwa cyangwa ati kuri mobile money kujya kubikuza bisanzwe ntihari procedure cyangwa kuri Airtel Money hari utundi ducenga bajya bagira dushobora natwe kuzabagushamo uri mu agent ndi umuntu ushaka kubikuza turi mu ntera itarimwe nkaguhamagara kuko dusanze tuvugana mbikurira ngiye guhita nshyiramo akanyenyeri mbikora bya ibyo minota itatu yo kubikuza wowe mbikura uhita umpera umuntu mwegeranye nkahita agiye mbikuza iwanjye mpagaze Karongi nkabikuza umuntu w'i Kigali agahita ampera uri i Kigali nyine bibaho ejo bundi hari n'umuntu abikoze hano ruguru bitaraba kwa kundi se urahamagara uti hari umuntu uri aho ngaho simfite amafaranga menshi kuri telefone ndashaka ko nibura abona na bitanu byuzuye reka njye nyabikuza iwanjye uhite ushyiramo iminota itatu uhite ubikora nibirangiza netamo na kakantu kansaba ngo nishyiremo pini uhite umumira amafaranga ni ukubikorera umuntu mutari kumwe mutegeranye ibyo si ibisanzwe ibyo rero bishobora kuzashiduka hari umuntu ufite telefone urugero ufite telefone yo muri kampani ufite pini uhise ubwira umuntu uri kantarangitiro kugira ngo bigaragare yuko nohereje amafaranga kuri telefone y'undi muntu nohereje amafaranga kuri telefone y'undi muntu reka nsaba umu agent uri kantarangira ambikurire nyine aho uri nkoresheje kampani ndimo gukorera wikure nurangiza kampani izavuga ngo uyu muntu yabikuriye ikantarange kandi aba ku kazi yagiye yari ku kazi birangira bavuga ngo umu agenti yabigizemo uruhare mu kwiba kandi umu agenti yabikuraga uko byagenda kose ibi ngibi ntago bizabura kubahutaza byanze bikunze tuzuvamo birasaba ko habaho bababwiye ngo bakoreshe ibitabo basanga oya biranagoye ubwo basanze bigoye kwandukura cyangwa umuntu akabyatangiye babikora rero abantu 30 bakuri imbere cyangwa 10 bakuri imbere ngo tubikure gira vuba bagiye gushyira amafaranga ku gakarita bajye mu ngendo ntago hajya kumvuga ngo zaniranga mu biragoye amazina ngire gute niko babahaga bwa bubasha bwo kuba ngo shyiramo umubare nkubikurira ari wowe ubyemeje ko ubikuriye ubundi ibyo ngibyo byose si ubujura byaciye ubundi byaciye ubujura ukuntu urabyaje kuba mu bundi bujura ni bwa buryo nyine bavuga ngo hashobora kuba hari umuntu wakoze muri izo serivisi muri iyo kampani agahita amenya ububandi bwo kuzabukoresha hanze yamaze kwirukana ubundi niko bigenda abenshi usanga barabona ushobora kubikurizwa amafaranga atabanje kubyemeza nawe
ubujura bwanyu rero mwari muri kuvuga ntaga imwe mu gukora none se uravuga ngo hari umubyabanje kuncanga shada baburetse yavuga ngo nta muntu bikurizwa amafaranga atabanje kwemeza no gushyiramo pini none se ibingibi bimaze iminsi bizerera ku mbuga nkoranyambaga bo ikintu bakora basa nkaho bakinishije ubwonko bwa nyine ubwo bwonko baragushuka ni pini 10 ni imibare y'amafaranga aha aho ngaho rero niho bigoranira kuko imibare y'amafaranga igenda no mu biceri no mu binyabumwe kandi ndakeka ko iyi nkundo ribayeho ntihabuze n'undi abantu bibwe ikindi ntabwo abantu twese tugira amakenga kimwe umuntu ashobora kuba yarigeze gushaka kuntuburira bikarangira wenda muvumbuye ariko wowe bitarabaho ntabwo na ahubwo zi sosiyete zitumanaho wo kugira ngo ribu na rura babanze guhita bakanira ibintu bafungiraho bakanje kubwiza sosiyete nigisha abantu bafite simukadi zanyu uburyo barinda umutekano w'amakuru yabo kugeza ubu ni utazi yuko amafaranga ye ari kuri telefone hari umuntu ushobora kuyamwiba yaranga ibingibi nta message umuntu arakubwira ati kanda guri cyangwa uri tubona nimero zibaruye kuri sheri wawe ngo uri tubona abantu batereta sheri wawe ibi bintu rero anagenderamo nirari nimbere kwiye guhanirwa umuntu wabikuye hanagenderamo nirari ikintu umuntu ashaka none iki igihari cyo gihari hano niba MTN niyo nkunda kubona abakoresha kuri izi ntuza kuri izi za Facebook n'ibiki byose MTN niba mubona abantu umuntu ahora sibirwa kumbaga nkoranyambaga nabo bapostinga bati bitayeho n'ibiki byose niba mubona abantu banyu bafite pini za nako momo pay zanyu bari gukore bari kuzikoresha muri ubwo bujura mukaba nawe mwicaye muvuga kuti twahombye 2 million nako didimi oya hari aho ngo nize uko ngo batwa telefone twikosora ngo bishyuriye amafaranga batutu ngo nitu twabahombesha ariko ubwo utoze utwo nyine uru niba MTN bibona ikabibona gutyo ku mbuga nkoranyambaga byirirwa byisirisimbya bikageza aho rura na ribu aribo bajya kwivugira kuri ibyo bintu kandi serivisi inyuraho ubwo bujura ari yanyiba nyarutarama nabo bafite ikibazo abari kwihunza inshingano no kwihunza inshingano zabo kandi nibo ba mbere biribuka ariko MTN ko ntako batagira ni kangahe kimwe gishira utabonye message ngo mu gihe wakiriye ubutumwa bumeze gutugira amakenga hari igihe batabikora nanye ndinzira ndingira amakenga ahubwo uvuga ngo abantu hari irari tugira ryo gushaka gutawumviriza cyo kwituhutira ngo niba ari ibyashiri warangiza ubanguzi ko amafaranga yanjye agiye ariko ngewe ko niyo ngiye gukanda intambwe ya mbere niwe wayiteye genze umuntu yigeze kugurira umuriro w'ibihumbi 300 guse ucanye guse bari bwashije none se umva se hari ibindi bintu bijye biba kuri internet cyane bikunda kuza kuri Facebook ngumva ngo wabaye selected ngo ushobora ngo ku applying akazi muri Canada urumva ngo kuko ngo twe twaguhisemo nk'ikigo gitanga akazi noneho bakubwira ngo injira hano ukaplayinga ugashyiramo amazina n'ibintu byose ukabona ahantu bakubwira ngo shyiramo nimero za visa kadi yawe iyi karita dukoresha debit card ngo shyiramo nimero urumva ngo ubwo se urumva usibye ko wenda reka mvuge ko ntabikoze ariko ntihabuze ko hari uwabikoze ntabwo yabo kandi mu gihe uzishyizemo ubwo bafite ubushobozi bwo gukoresha ikoranabuhanga ryabo bakavuga ati aya mafaranga niba ari no mu manyarwanda turayanyuza mu gihe none se kuri visa kadi niba uzifite nyine ihita yivunje ejo bundi nari nicaye ahantu mu nama hariya mu mujyi wa si mu mujyi wa Kigali ko iyo za hejuru agana mu mujyi wa Kigali numva nimbona nimero yampamagaye ndasohoka nyonyomba kwa kundi ngo ngende mubwire umuntu ngo ndemo nambe nyitaba ngalo numva nyitabye n'ikinyabupfura cyisha aramamagaye byose ngo bamuri mu mukashi nti ntayo mbamo mu mutwe wange yese yazamo ngo uyu ni umutubuzi kuko umuntu wo muri mu mukashi niba n'ubishinzwe muri sosiyete runaka ntabwo yajya kujya guhamagara abakiriya kandi yarashyizeho uburyo bwo gukemura ibibazo ngo bamuri mu mukashi nti ntayo mbamo ngo he busagara kupa haba nabibona sabo ngiye kubona umuntu kuri ayo manywa abantu biriwe ngo kuri rwa rubuga rwikubiranyije bayigise biriwe bavuga ngo mwiriwe muhamagarwa na momo kashe ku mutima ni nuko nanjye yampamagaye ngo rimwe araguhamagara ngo nibo bo muri momo kashe ngo gira gutya na gutya ngo ari amafaranga ngo watsindiye utsinda gututigeze aba abanyagwa nimero zacu undi bazikureye kuzibona zambira ubuse wa nimero ni hagi bu nimero higizume ari 10 ntiwashyiramo ugakanda nimero rwose z'umuntu ukomeye ukanazihamagara
ntazo oya gutomboza byo gutomboza harabantu 0728 nago wagwa ku muntu ukome ngiyewe kuri WhatsApp hari iyo ujya kubona ukabona ukuntu abantu bato mu magrupe menshi ugaje kubona ukuntu umuntu arakwandikiye at least say nta wa save numero zanjye ranye nka saving izabwe tukanya ngo twirebenera sitati birabyo birabyo ntacyo bitwaye kuko uburyo uretse gato abo bantu ngiye abantu bamaze kubwira ibyo bintu nk'ibyo ngibyo okay wambaye narabwiye tuke nta kibazo ntaramenye ibyari byo bwa kabiri atangira kuza ambwibana azambwiye ati mfite business nti ntikagira inkuru ntino se ko numvaga ari ibintu bya ati business uko batangira nyine nkamara ati mfite business atangira rakari ati nakazi wakora ntigakubuze gukora nakandi abanci baba muri ya business nange yanyambuye sa ni wawo ndi wakwandikiye eh burya ba muri business wawo ndi umusilamu burya ba muri business yitwa Alliance Motion Group iyo yaranyambuye wewe wagiye mvuga zutazi nguko gakorwa Alliance Motion Group ntagerimo ntazo ko bamwe bagenda ni binini singe ngenyene wariwe sha ariko subira binini bundi barabize bano bantu bakicukiro umva arango zitwa ngo za C247 ngo dukawa ngo bita live ni coffee umva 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 ikinirura iri kubwira abantu sibyo kwirinda gutiza cyangwa gutanga simukadi ikubaruweho nibwo ndasoma ibyanditse yego mu rwego rwo kwirinda ko ishobora gukoreshwa mu bikorwa by'ubujura cyangwa ibindi byaha bikorwa hifashishijwe simukadi kwirinda gutiza umuntu yego cyangwa simukadi kumenyesha ko ibigo by'itumanaho n'ababifitiye ibyangombwa bitangwa n'urwego ngenzuramikorere rura ari bo bonyine bemere gutanga serivisi zo kohereza ubutumwa bugufi ku bantu benshi ibingibi rero nabyo izi sosiyete dufitiye amasimukadi ziradukosereza cyo kubona ukabona ni igitaramo cya runaka kiri bube bakuranyijo message nk'eshanu wicara uzakira gukanya hari ubu hari ikipe hari ikintu kibe ntafana ibinyohereza message ibyo ndumva ibyo ntacyo bitwara ubwo izi message ziradaranje ku rundi ruhande none se ko bataza bazana yewe nabaye simukadi yange ngo banderanje aje se yuzuza telefone naguze simukadi wabo naguze nuba ngo mbanguze icyumbi wabo ngo banderanje baze bakomanga aho buri kanya Uyu sino gukomanga ngo bakingure uko biboneye. Bonyereza ibyo bintu nabyo rura izatunga mu gitoroshi tujye tubaca n'amafaranga. Byakabaye hari uburyo bavuga bati bakacajinga icyo kuri buri message babigenewe sabo. Byakabaye niba ari ahantu niba ari aho waremye inama niba ari ikigo watanze mu mwirondoro wawe ari cyo cyemereye kuba ugifite uburenganzira bwo kuba wagihaye uburenganzira cyangwa bakareba aho wakoze subscription. Unanye unanye bukije akabari kamwe. Uwajyaga kukanyweramo nk'agasoza cyangwa gasprite kanini. Ariko gabona ukabona nkejo ngo kwa gatanu ngo ari ibindi birori ngo byahiye ngusatse ngo wagaruke nka yaye uvuga ngo niba wohereje niba wishyura amafaranga kuri code yabo ubwo bahita bayisevinga kuburyo dufite umukozi nako dufite umukiriye izi bulk message rero niba ina message SMS nazo zinaderanja ntago twaguze simukadi ngo batwereze ibyo dushaka n'ibyo tudashaka niza banke se Yose nyine nuba ngewe mba nchakishaka kuvuga ngo hari message so umuji wa Kigali mba niyicari ikirema amazi cyane abana baramwe ngo ninze mu muri sport rusange banke arati ndikirehe bajye bakorana na simukadi ziri ku minara iraho muri Kigali nibura oya ibi bintu bikorwe nko kuri YouTube ahantu utakoze subscribe ngo kande kuri notification nta nibwo gahunda mufitanye ntabyo biza gahunda bari bahantu umuntu yiyabonesheje aba izi bark SMS ziraderanja kuri ziraderanja rwose kandi noneho ikibazo cyabo baravuga ati kandi imibare niba ushaka guhagarika ubutumwa wanabikanda bakavuga ati ibyo bintu ntibibaho imbera nk'aya madi yo kuri internet gushishoza mu gihe ushyira madi broker bikava mu byo ntacyo gushishoza mu gihe muhamagawe cyangwa mwakira ubutumwa bubasaba amafaranga ndetse n'ubundi bushukanyi bwiyitirira ibigo by'itumanaho n'izindi nzego zitandukanye rura amasaha akageze tutavuze ibintu bya Pere Kigali stadium nk'aya rura ibyibutsa abantu bose ko kujya kugenzura cyangwa yandikeho simukadi zibaruye ku ndangamuntu zabo ukanda kanyenyeri 125 ndumva ari byo ibyo ni itangazo cyo kwitariki 20 ejo bundi muri Kanama 2024 byakorewe Kigali bikozwe n'abura ibyo ngibyo abantu babyumve urashaka gusoma na gasatu ku kipos ubwo twagiye rero mu masegonda make dusigaranye ndumva inkuru yose muyimariye kuri rura aya ya nuko nyine twihangana hanyuma byatangiye bite Katangira ubyo kigarugira uti
wo utaragira n'umuyobozi kandi bajya bavuga ngo inkubise ya yandi irayigira umugani warahindutse ibintu byumva nyakaregeya umugani warahindutse ngo n'umuzunguzo w'igikoma eh n'umuzunguzo w'igikoma ngaracinga kimenye ngakimena kuko amazina ngo yarahindutse ibintu by'imigani niyo mpamvu usigaye bana natwaba kandi twambara inkweto ejo ngo nibwo umujyi wa Kigali ware kuyitangaza ubwira ni Ferwafa ni Ferwawate wabwiraga bo bireba ubwiraga bo bireba umwambaye umatangaza ariko ntaza we ntaga n'iso gize ikintu cyabaye ba n'ubwo ndashaka aho byahereye ibintu umva nkubwira uko byahereye uko byagenze mujyo Kigali wabwiye ati genereta ziri kuri Kigali Press Stadium ntabwo wabwiraga ndi mujyo Kigali none se abantu bakindira ninjoro ntibiyizi akusa abantu nibangara ni Rayon Sport Ferwafa n'abandi bose bireba andi makipe yose abagira ati uko bihagaze urumuri ruri kuri stade Kigali Press Stadium ntabwo rubasha kuba rwamurika neza kugira ngo imikino y'ijoro ibe yahabera genereta bafite idafite ubushobozi bwo kuba babonesha kwanyibonye barwara nirirerire bamaze kubivuga batyo hatangira abantu kugenda babatera amakomenti nange naye batangaza amakuru noneho mujye wa Kigali uraza n'uravuga uti ibintu amuganire ka tuze dutanga igisobanuro kimpamvu ture kwituvuza ibi bintu byuko nta generator ihari dafite ubushobozi bwo gucanira stade kandi koko nibyo kuko kuri stade ya Kigali Press Stadium mu kibuga ubona umukinnyi arimo bane gutya biriya bintu rero ntabwo bundi muri rating nikoso umujyi wa Kigali uhita ugenda ubwira abo bantu ati ikibazo ntabwo cyananiranye kirimo gushakirwa umuturambye uyu munsi moteri dufite muri Kigali Press Stadium ntabwo ibasha gucana amatara yose ngo ikibuga kibone bikwiriye ku buryo haba imikino ya nijoro stade ntiyavuguruwe ejo bundi bajya kuyita peristedi ntabwo icyo ngicyo bagishyize none se kugira ngo stade yemerwe biba byagenze bitaka ahubwo se bajya kuyivugurura niyo mpamvu n'umuntu mukuru yaje akabwira ati nubundi na mbere yose ntibyagombye kuba byaraye ubundi se bajya kuyivugurura bavuguranaza na indi yihuye bavuguraniza hehe iyo ntibayivugura icyo gihe mbere yatoretse gato ndome akanya gatoya yihuye barayivuguriye bigendanye n'ibintu byaki byacana imbere barongera barivugura ejo bundi ni Kigali bari bayivuguruye iriya y'Ikigali ba ikintu bavugura ni kibakuye hisakaro bari bagerageje kureba ngo izi nkingi zavamo abona ntizavamo nuko wenda bafite iriya stade ni imwe mu mastade ashaje nyuma ya stade yo kumumena na stade ya Rwinkwavu nizo stade ebyiri zishaje mu Rwanda ubwo rero mu byo bavugura ejo undi yitwa Pere niba byari kugira ngo imyitirirwe gusa muri make nta kindi kintu cyabaye cyari kugira ngo nabone seremoni yo kumwitirira amarange habaye kivugisha ukuri bashyizemo intuzara nta gatapi bashyizemo tapi ikindi nyine kuri iriya stade ahantu bakoze nemera ni handi hanze hauze tapi ruje nta kindi kintu kigeze gikorwa kindi kivugure kuri iriya stade urumva kubera ko ni stade itakinirwaho buriya Amavubi ntiyahakinira dekada Mbese wenda na polisi nuko ikiri mu ijonjora ry'ibanze nikomeza ntizahakinira n'ikindi gishya buriya imikino ya gicuti Amavubi ntiyahakinira hakinira nde imikino ya gicuti iyihe hajya mbere ntago twigeze ikitwa regional ntago twayikoreshaga ntago Amavubi nyine hari ntiyahakiniraga mbere nyine none se stade yihuye kuki bayifashe bakaba ariyo bahita bavuga ko stade igenda igana hasi kurusha irita none se isubira inyuma ahubwo stade y'Ibutare irusha stade y'Ikigali nayo sugira ngo birejejwe ibyayo ibyayo ntibyejejwe n'abantu bayisondetse ariko byo nabo bari umukuru w'igihugu yababwiye ati ubundi umukuru w'igihugu yababwiye umujyi wa Kigali waje kwisobanura mbere yuko tujya ku cy'umukuru w'umujyi wa Kigali niyo mpamvu yabasubije kuriya nyine yashyizeho ngo cyokoza ngo icyakora mu gihe abagiye gukina bafite ubushobozi bwo kuzana moteri iyunganira ngo bakizana bemererwa gukina arase bakinira mu bemererwa gukina nijoro hari bakinira mu buntu ariko bakizanira moteri hari bakinira mu bafite ubushobozi bwo kuzanira nyine baburetse bakizanira moteri noneho nayo makipe agiye gukina ni nayo yigurira na mazutu ijya muri izo moteri ubundi niko babimeze nyine hari bagiye gukinira bo batanze amafaranga bishyuriye na mazutu noneho ngo bayizanira n'indi genereta kugira ngo yunganire nyine urumuri rube rwinshi umuntu ntagaragaremo bane mwese stade bayakira batarega kandi nka byandi twavugaga by'umuhanda batabanje gukora testing ayo matara ahubwo hano hari ikinyamakuru kibaje bati gukemura icyo kibazo kugira ngo tubivire muri umwe gisubizo cy'umujyi wa Kigali mbere y'uko umukuru w'igihugu abasubize mu gukemura iki kibazo mu buryo burambye hatumijwe moteri ifite ubushobozi bwo busabwa izagera mu Rwanda mu mezi atatu ngari imbere nka za modoka mbese barayizana impamvu ya mungu ni maruko zitaragera inaha mpfa kuba yavuze
iri buguruka se baroheza Rwanda yose kiraza ese PK yavuze ngo iki abantu benshi ngurumba barabininze yo njyo na uku nuko ese nuko ese nuko gera ngaya nkwereke kuri regional aha bafana bicaye haba habona kurusha harije biswe bitapere kurusha mu kibuga abakini aho abantu baje kureba bari gukinira nti haba habona neza ariko mu bafana tuba tureba sinzasubira byo ubwo rero niho igihugu bunawe yabikurikiye kwa kundi byatubwira ko akurikirana amakuru atandukanye muri izi mbuga nawe yabirebye ashyiraho comment ntawe yifite hafi aha ngaha wayi comment wayi bureye umukuru w'igihugu warebye kuri reponse nshakira usome neza ntaza guparafuraza oya ntago ushaka guparafuraza nshakira vuba aba ati mwibuke ko ntagara umukuru w'igihugu ariko agenda kuvuga kugira ngo we muyishaka ati mwibuke ko ariko iri mu cyongereza nshakira shadara ngo FIFA funded Kigali Pele Stadium yego urumva yego yatewe inkunga na FIFA kweri kuyivugurura nyine yari amarange yandi ko yakuribuka ko mbere yari iri mwibe mwibendera y'igihugu FIFA yateye inkunga zo gusiga amarange ikintu cyabaye ikintu cyabaye ni kimwe ni kimwe ntago mukizi ira stade bayivuguruye kugira ngo hazaberemo mu Rwanda yaragiye kubera inama ya FIFA yandi yabereye muri Kigali Arena none bashaka no guhita bitirira stade Kigali Pele Stadium nyuma yuko FIFA bisabye ko igihugu cyose ku isi cyagira stade yitirwe umwe mu bo bihangange babayeho This should do not have been happened in the first place ashyiraho dutangaro dutatu yes This should not have happened in the first place. You're not counting the verified. Ego kukirisitu. Chana. Mm-hmm. Ubwo yasubizaga umujyi wa Kigali umbwije ukuri urambwira ngo noneho ngo generator amara mezi atatu itaraza ntabwo iragi generator none zo bari witerwa n'ibiri mu nyanjiza ibintu biremera binyura mu nyanja sangere ibyo bintu uri kwivugisha ibyo bintu arayaramatakira ngo yita arayaramatakira ngo nibigeza muri Pacific aramezi atatu bahaye kugira ngo bizave ni Mombasa cyangwa iwati sangwe kamubwiza ukuri hari ibintu bitegereje kwizanya wenda urumva kwera ko ibintu niba bwazanizana n'indege ariza ya karigo zitwa kwera ko ibintu nyine yewe ntabizi ntazi nuko bikorwa n'ibintu byo muri procurement naho bayiguze wariyemo n'ibiki byose sibyo kugira ngo aramezi atatu azagere ahubwo bazagira imana basange batabapfunyikiye bira bihugu niba barayitumije nko mu burasirazuba bwisi oya aho barapfunyikira aho yasu kuba pfunyikira ubwo ni habe harabayeho bya bindi byo kuvuga ngo igomba kugurwa miliyari ngo kubere ko ngo ugomba kugira gutya nanjye nkasagura haya ugasanga baguzi ya macyo cyangwa bakaza iyicana amatara nka stade amahoro yashira kuri aka turi azisabwe mbwiza ukuri ikintu kiva mu bushinwa kije muri afrika kigenda igihe kingana gute turuwamo biterwa n'igihe ugikeneye turuwamo cyana ashoboka ngo ndiba iminsi myinshi mu gihe cy'ukwezi kumwe ngenda bibabwe simbabwe ku itariki 22 mu gihe cy'ukwezi kumwe nzabara n'umwe mu ya minsi ya mwadi ya mvita mu gihe cy'ukwezi irabiri inaha kandi stade cyana neza ariko se mu by'ukuri koko umugani wa Perez ibi byakabaye bigeze kuri uru rwego nyine ntibyakakumbye kuba ariho bigeze ni ikintu kibatunguye isoko rya cyangwa wenda amafaranga mu gihe cy'ikigero banza kwikora ahantu nawe wisakasaka kandi reka nkwere si iyo stade yonyine stade y'ingoma n'injoro nta match ishobora kuberaho umva kano according to an internal audit by Kigali City and Soccer Federation Ferwafa the facility is approved by CAF without writing the facility is approved by CAF without the proper writing aha haba haraje mu bintu nyine by'abantu cyangwa generator hari nubundi barayesha iyo FIFA nayo ni CAF uvuze baravuganye niba ari CAF nayo bazari abantu bayo bari bayo baje kwa approve abantu baravuga niba tarababwiye bati rero birihutirwa inahabigira bijya byihutirwa none se ni gute CAF iza kwa approve ikintu kavuga ati iki kintu kiri ku rwego kuri iyi standard erega CAF nayo ikora amahano ntago ari amarobonga araza ngo aburese oya hakoramo n'abantu bafite amanetwork bagafundura imineke aho ntago mwumva ko hanahumura hanahumura imineke niba nibyo rero ubwo ngo ubwo bya bintu byo kuvuga ngo bashimagije imineke bagatatu standard nahumura urabona zino stade urabona zino stade zagiye zubakwa mu ntara Bugesera sibyo Ngoma Nyagatare seshatu Nyagatare yari bayitanga inigorogota igorogota ari bayigorogota sibyo zira stade writing yazo Yesu Kristo nuko ari kuwaga nuko ari kwijuma sinada question nuko ari kwijuma
Oya nkibugesera se wambye ba writing yose ariko amahoro yubanza ubanza barayubakanye hari ya stand iri hari writing se ya amahoro yubanza barayubakanye igitsure n'izindi stade bajye bazubakana igitsure nkazina nabonye ntabonye writing yo mu mahoro match ziri kuberamo hari ibintu by'ibicucu wabanaga mu kibuga bakinye bakina hari ababimaramo buru none iyo niyo writing ko amatara azimutsa cyarya uzarebe namwari n'abanyeshuri biga mu buzari mu bigo by'abihaye imana ya matara yawo ntagi umwana ntagicucu wababona mwikayi wajyureba no ahubwo jyureba no ntano muri arena ye makipe ya basket ari gukina yes ntacucu wabona hakere kamera zazifatira mu mangre yose yes ariko kabura igicucu none so Kigali Pele Stadium yabuze iki ikigali none no inyamirambo twitahire yabaye approved by CAF abantu ba CAF abantu bavu baragani bicaye ahantu kuko ntago CAF ishobora kwa approve stade kuri ifite iri arayitsanga itenge ihorere hari ibintu baheraho by'ingenzi baravuga bati aba Kigali president imenya abafana bangahe sibirindwira urabazi se imibare warayibaze hari niki gerekana ko bavuga ko ari birindwe kundi ku mahoro bavuga ko ajya mu 25 kandi na senka baravuga bati niba bibiri byicaye aha ubwo nahara byakicara stade njango bayemere bwa mbere na mbere igomba kuba ifite intebe ziri fixe zibarwa ukamenya abantu bicara muri iyo stade buri hagize nk'abantu bafiramo bahita bayifunga takirana bura mu mahoro niyo mpamvu twicaramo abantu 15 ewa cuje amatike bikarenga bikuzura kandi ubwo amugani babara intebe ziri aho kandi intebe none se waba none sara mu munsi wabari reba twatubari abantu bashaka no kwicara ari batanu reba twatubari kandi niba narakicaragamo nkasanga twiciye mu marumwe turi babiri ubwo biragenda bitese nako hari intebe biroro umujyi wa Kigali iyi stade niba yibahe mu minwe bayubake bayivugurure muri stade amugani ya Pele Stadium iri mu boko yandi ni umujyi wa Kigali none se ubundi rega uretse ese iyi procurement isibye kwivugisha gutya bashaka kugaragaza ibizibiti byuko bayitumije barabifite urumva batinyuka kuvuga gutyo ntabizibiti kubera iki nuko bazi ko abanyarwanda tworoshye kutabaza ibyo bisobanuro bashatse guhita nyine bayitabiregura bashatse guhita bawuzimya ariko noneho baba batinyuka ariko reka bawote reka biriya byaje ninjoro ubugiye kuvuga ko batari kubazwa ntuza se batabibazwa bari gutanga raporo zaho igeze ndishimye cyane umunsi kuba bahise bivamo icyampa imana kuri muta kanyahora yabibonye birabi ahubwo iyo bicicikira inzego rimwe na rimwe zijya sigira nkaho wenda ibiro by'umukuru w'igihugu cyane n'umukuru w'igihugu batareba ibyo bari gukora bajye nabo bicara bavuga bati nyamara kuri iyi mihanda buri wese ariyo ari umva se yarababwiye ngo mutega amatwi mwumve ibyo bavuga muri social media iyi mihanda iraza kunyererana bamwe nubwo kiriya kinyamakuru bo n'umujyi wa Kigali wakotinze rimwe na rimwe kiriya kiba controversial kuri wo no ku zindi politiki ariko cyazanye fact uribuka ko kigeze no kuzana fact y'inzu yo mu Kiyovu bubatse batabibwiye abashinzwe imyubakire muri parke barevuze ngo iyi nzu irura yubatswe urwego rwa leta nta na rumwe rubizi indi irangirira no gutahumenya yarataje bayibamo iriya nzu batangiye kuyubaka batangiye kuyubakira rimwe na ya hotel ifite izina ryitwa Omo ubindi naritsinze na ya hotel iri hirya ifitemo izina ryitwa Ma bituranye na Omo na Ma iriya nzu yanga kuzura zo ziruzura abantu barazitaha bazikoreramo zunguka amafaranga menshi itaruzura kubera iki kubera ko isoko nyine buri wese ari gukura amahe gakega iyi stade baranatujije uzi kwa mugani kubera ziranyuguti ziba ziteretsemo ngo za Kigali Pele Stadium zigukereye akantu mu mutwe ugatubona ko ari bishaje kuko ni stade nshyari cyahindutse ntacyo zigukereye akantu mu mutwe iyi stade ikintu cyahindutse kimwe niyanze bubatse gutya urwambariro yego kiganiro cyane twibature umunsi ni kuwa gatanu tuzasubira ku wa mbere General Samuel Mutungirehe nanjye nitwa Pierre Romeo imfura ya nitwa Shadade Habimana aka fite byari aka storytera n'ipide Romeo atangaza ajye wa habari ariko dukomya kandi kantu tugataha dutahe njye mwije dukomya kandi kantu tugataha oya ikinjye mbasizemo ndigendeye aba tukigeza show bize yego dushimiye na tayo kuri tekerike dushimiye na Scovia urwa rubukira kandi numvije ijwi ritameze neza yego namwe kandi turabashimiye cyane yafatanye ku rwacu nabo turi kumwe mukomeze mubagane ko mubagana niko murushaho kudutera inkunga mu biganiro byacu mwirirwe neza